ikiganiro kiracyubakiye ku kibazo giherutse kuzamurwa na kapiteni Ibrahim Traoré perezida uri ku butegetsi muri Burkina Faso bari wabonye izuba mu gihe mu 1988 ariko ubu ngubu bakaba ari kubwira urubyiruko rwa Afurika ko bahindura intekerezo bagakura abasaza mu biro kubera ko imyaka babyicayemo umuvuduko bari gukorera hatari bo babyiruka bakomerezaho birashoboka ko iri jambo ryumva rivuga ukaba wagira ngo riroroshye ariko muramutse mubonye ko ari kurishyira mu bikorwa niko mwabasha kuriha uburemere rikwiriye kuba rifite icyakora bamwe baramubona nk'akamasaka azamara nk'akazi vukamo abandi bo batuye niwe munyafurika bahutuye bari bakeneye kubera ko n'ubusanzwe nabo basaza baturiraga mu mibare kuko niba umugabane ugizwe n'abahutuye barenga hejuru ya 60% by'urubyiruko nyamara ku bwiganze abasaza akaba ari bo bari mu biro ariko kandi ari nabo bafite ya politike mu biganza nenga nayo ni iyindi nguni warebera mugamije kumwumva gahunda ya kapiteni Ibrahim Traoré nk'uko avuye mu Burusiya bibabwiye ati nimbwibwire ko kubatwazanye ntababwiza ukuri gahunda ni ukuvana abasaza mu biro buri muntu agira inyogo ye kandi ingendo yundira rushya reka twe kwishinga ya Traoré twebwe wende ibyo tubivuge ariko nibura tureka abakuru batubanzirize muri iki kiganiro kuko ukwemera kwaca igihugu kitagira abakuru kirumba rindaro reka Dr. Rusa bagira ishyina naribonye muri politike tubanzirize wenda turamburire page ya mbere hanyuma izikurikiyeho tubone uko tuzogoga iriya ni debi nafet niho hababaye cyane kandi nubundi revolusiyo igira ihera biriya bihugu nibyo cyo souffert mwese murazi Algeria ukuntu yababaye mwese muri buke mu gihe mu 1830 mwese murazi Mali ukuntu yababaye naho waira muri Spain igihe cyatumbutu mwese murazi Burkina Faso ukuntu bishe Sankara nanjye naramva mu mutima ntabwo umuyivari mu Burkina be yagira amahoro none se bari abo bazamara kabiri bari abazamara kabiri gute ubigira ikibazo rwose Dr. Rusa bagirishya mubonde kuri rwa ruhimbi yari yicaye kuri televiziyo y'igihugu ari kuvuga ko Traoré akwiriye amaboko ndetse ko kiriya gice gituranye n'igihugu cya kapiteni Ibrahim Traoré Burkina Faso nyine ngo cyababajwe by'igihe kirekire bityo rero ngo nibamureke kubera ko yaba umucunguzi w'akarere agakura abasaza mu biro kubera ko aribo bacumbikiye imyaka irenga 60 ndetse bakanasasira bagashaka buhake baza no gusahura gashaka buhake atanaretse basi ngo n'utwo basigiye basi baturya ariko basinzire nanuko dutangiye nyine ariko biroroshye ku rubyiruko ari kubwira kuko nirwo rwavutse ruri kubwirwa ko ruhabwa iminani n'ababyeyi babo gusa kubera ko babyishakiye nyamara ijambo ry'Imana ritubwira ko inzu n'amatungo tubihabwa n'ababyeyi hanyuma Imana nayo ikaduha abagore beza ubwo ariko ku bana b'abahungu bo nimvuga gutya bo barababara gusumbya ariko n'abakobwa ntugire ngo biroroshye nabibyo ng'ibyitegeko rirabibaha mu buryo bungana n'abasaza babo hanyuma Imana ikabona kubaha abagabo beza ikabubakira urugo rwiza ahangaha ariko si matinda hatagira uvuga ko ntangiriye muri bifu za badata na basogokuru hanyuma hakavamo nabambaza ngo none se amashuri so yakurihiye ntabwo yafata nko 8 ntangire kugira ngo ubashe guhangana n'ubuzima bwawe nawe ukabasha kwimanyurira umugati ariko se ndabumanyurira hehe kingano zacaga mu nyanja y'umukara kugira ngo pamizi utegezeho bongeye gufunga icyambo zanyuragaho batitaye ku isezerano Putin yari yaragiranye muri nyakanga y'umwaka ushize n'ubutegetsi bwa Ukraine ariko se wagifunze ugira ngo ibyo ngibyo yabirebyeho niwe gashoza mvururu niba wibuka amasezerano yasinywe na Ministeri y'umutekano w'u Burusiya Sergei Shoigu bari babyumvikanye na Ministeri w'ibikorwa remezo wa Ukraine bwana Oleksandr Kubrakov icyo gihe bari bari Istanbul ku ngoro ya Dormabahs none se nitera maje kingona raminuje nzakorera amafaranga mpahe nguru umugati nguru umutsima cyangwa mpahe umwana igikoma nkoresheje lisansi maîtrise na PhD kandi nkiri muri Afrika kandi icyambu cya Odessa Yuzuhin ndetse na Chornomorsk cyarafunzwe kuba barabifunze se byose byo byongeye kurakaza Putin agakora mu mbarutso byugira ngo ntabwo bitanga ikindi gisobanuro ku byari guca mu kirere cyangwa ku zindi nzira z'ubutaka ko nabyo bishobora kujya bitugeraho bihenze ere kubanza aho ubuza gukera kwirata amashuri biza kuba kwishunga ubumanzi turasatira cyakiragano ba data babayemo bakungahe hari kumwera waje kubaca intege akabanza kubabwira ko ntacyo bakize batarize kume bari kudutoza kuba ingarisi ngo dusigare dutonora inzara ngo sinakora isuka narize kaminuza rero ngo ntanzara zo kujya gutoba ibyondo warize hanyuma ngo utangire wirenze uburimiro ubanza ibyo turi gucamo byose ari ingaruka z'ibyo byose twagiye turwana nabyo ariko tukabibamo buhumyi abandi ngo ubukire ni amafaranga nyamara se mu gihe cya corona nta umwabonye amafaranga atabashe kukubera ingurane y'ibyo ukeneye ariko dushatse twanabyibagirwa kubera ko corona twasanze yaranadukangira gubusa none ko Putin yakoze mu mbarutse imiraka yatangira kuruka misile corona igahita ihunga ariko buryo washaka yagarukira ba data bavugaga ko umwuga ari ubuhinzi naho ibindi bikaba amahirwe sibyo Magufuli yabwiraga abo muri TZDC ati nimubarike bikingirane mwebwe mukanguke mukore bazajya gukanguka twejeje kandi ibyo tuzaba twejeje muzabibagurishemo bahenze harya umuceri wa Tanzania ubu muri kugura ngahe reka nigarukire muri script amakuru na yahindura amazimwe ibi rero nibyo kapiteni Ibrahim Traoré avuga perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na Macky Sall wa Senegali
bakavuga ngo vugufu yaho wa mwana we ariko siko ko uyu mwana we aho we ntashaka kuzana ingwe mu murwa rero ngo barashaka gukura abasaza mu biro kubera ko intama z'imisaya yabo zakobanye kandi zikaba zitakibundi intama yo kubamara inyota abajene bari ubu ngubu barashaka kugendera ku muvuduko wihuta nka 4G 5G rero numvise ko ni ya gatandatu abashinwa bari kuyigerageza ariko sabasaza dufite nyine uwo muvuduko barashobora kugenderaho ntabwo bazi kugendanya n'abato yagitwaza ubwungu Kapiteni Ibrahim Traore arashaka kubatwarira ku gihahake kandi we nk'umukomando wabyitoje nyine bivuze ko yaba afite ikindi gihacyubatse mu bundi buryo icyakora we mu mvugo yavuga uba wumva ko ahagarariye urubyiruko wabyemera neza uramuturebye amashusho yatangajwe n'umuyoboro wa YouTube ya Perezidansi ya Burkina Faso ikoresha yereka isi n'aba Burkinabe ibyo barimo mu guhindura igihugu cyasambuwe n'intambara z'imitwe y'iterabwoba mu gihe cy'imyaka 35 ishize ni televiziyo yo kuri murandasi yitwa Faso 7 TV bari bari mu murwa mukuru wa Ouagadougou ubwo yarakubutse mu nama n'abakuru b'ibihugu bya Afrika ndetse na perezida naringiye kuvuga ngo Putin ariko reka tuvuga ubutegetsi bw'igihugu cy'Uburusi ariko se yicayerwa hagati muri abo bategetsi wakita ko harimo base bamubyaye bakuru be bamuruta ndetse n'uwo Putin atamukize ku ruhande akamubwira ngo wantumira wareka ariko nta mwanya afite wo kujya mporaje hano nje gusabiriza nk'ibyo watoje ba data bangaba ndeba mwahinduye ingaruzwa muheto zanyu Kapiteni Ibrahim Traore yoboye igihugu gikubye inshuro zirenga 10 mu Rwanda ku buso bwa kilometero kare 274 na kilometero kare 200 ni igihugu gituraniwe n'ibihugu bitandatu mariri mu majyaruguru ashyira uburengerazuba iki gihugu cyabayemo kudeta kandi perezida ukiyoboye amatwara ntabwo atandukanye n'aya Kapiteni Ibrahim Traore Niger mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bw'iki gihugu iki kibyacyo murabizi Kubera kudeta iherutse kukibamo mu mpera z'icyumweru gishize nyuma y'amasaha 29 itsinda rikoze kudeta rikajya ryabona kugena perezida akabona kwidekarira nka perezida nawe amatwara ye ntatandukanye na Kapiteni Ibrahim Traore igihugu cya Benin nicyo kiri mu majyepfo ashyira uburasirazuba hanyuma mu majyepfo y'iki gihugu hari Togo na Ghana mu gihe Cote d'Ivoire ari mu majyepfo ashyira uburasirazuba Abateri inzuzi bo baragaragaza ko Cote d'Ivoire ari cyo gihugu gitahiwe muri kudeta nyuma yuko Niger bayikuyemo Dr. Rusa ntabwo yadutere utuzi ngo atubwire handi buza gukurikira ahandi bo ndavugaho nifuza kubikurikirana muri Cote d'Ivoire kubera iki se kubera uriya mu president wariye sumwe ivoire ariko nk'umuntu wakurikira televiziyo nk'iyacu ibyo nubundi hari impaka zagiye ziba bavuga ngo sumunya Cote d'Ivoire izo byo byamaze igihe ariko byaje kugera igihe byemezwa ko umunya Cote d'Ivoire oyi cyo sinacyo kibazo numumusi ibyo byo numu Burkina Faso ariko Burkina Faso na Cote d'Ivoire burya ni bamwe ni igihugu kimwe bakase bakatamari abana na Brise Compagnie numumusi ibyo ni bisanzwe ariko probleme si iyo probleme ni ubufaransa bwa ni Sarkozy wamushyizeho yamushyizeho nk'umukozi we ukuntu yagiyeho murabizi mwese barateye Cote d'Ivoire barayisambura ubiye muvuga by'amatoro yatowe na NCR y'igihugu ariko yitwa ko yatowe Biniface Democratique ibyo bintu by'amatoro uwo bashaka aratorwa uwo badashaka ni dictateur ese biraguma mu burengerazuba bwa Afrika gusa cyangwa ari oya iriya ni debi en fait niho hababaye cyane kandi nubundi revolution igira hihera aha ngaho hatinde kuko harimo byinshi byo kwibaza niba mu bihugu bigabana nawe byose birimo inkubiri ya kudeta turarebera hamwe niba gahunda kuko ari gukura abasaza mu biro wenda akaba ariyo mpubiri yatangiye twebwe tukagira ngo umuhungu arakina imibare yo mu 2021 igaragaza ko Burkina Faso yari tuwe n'abaturage 22,321 n'abaturage 378 kigeze ku ngengo y'imari ya 19,74,74 by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika ni hafi 20 ku mwaka bivuze ko bakubye urwanda ishure nye kuko urwanda ruri gukabakaba hafi mu 5,000 by'amadolari ku mwaka ariko se nyabuntu utagira impundu z'ushishi tuyitaye ku misaya ziturukamo ngiyo Burkina Faso tugiye kuganira ariko twibaza niba kuko inkubiri ya Kapiteni Ibrahim Traore ataba yaragipanze igihe kirekire kuburyo nabamuze batekereza kumwigimba babanza kwibaza niba atari ugusenya imbaraga z'umugabane kuruta kumushyigikira kugira ngo bubake Afrika Traore yifuza kuko narimbigarutseho mu bihugu bituranye na Burkina Faso biri kubamo kudeta zisukiranije kuko kuva mu 2020 hamaze kubamo kudeta hafi esheshatu muri esheshatu tuvuze zimwe zagiye zipfuba izindi zikaba ariko nizimara umwaka hanyuma izindi zigakunda yiheruka niyo muri Niger Ingi yo muri Niger yiri kuvugisha amahanga abo mu burengerazuba bwa Afrika bo bakaba batari kugoheka kuko bari mu nama z'urudaca bari gupanga ingabo ngo zitabare abari gupanga ubutabazi bw'ibiribwa abamahema rero ngo wegina nayo yabonye isoko ry'imbunda na za skoy ariko reka ibingi bimbigaruke ubukeye ahangahambe mbitsinze ibisatsi abana byiriza base mu nama
birashoboka ko waburi kumva uryohewe n'izi nkuru ntiwumva igishyika cy'abanyanijeri bafite ku mpamvu z'umutekano wabo kubera indururubuzi zo kurwanira intebe ya presidence. Ariko kapiteni Traore yandikiye Abdurahimani Chiani wari uri mu itsinda ry'abasirikare bakuru barindaga Mohamed Bazoum bahiritse ku butegetsi ko bahari kandi uhirahira kubacokoza bakaba bari buhagoboke gitwari. Ku cyumweru umuryango w'ubukungu bw'ibihugu byo muri Afurika y'uburengerazuba ECOWAS cyangwa CEDEAO wakangishije gukoresha ingufu kugira ngo usubizeho perezida watowe muri Niger ni Bwana Mohamed Bazoum wahiritse ku butegetsi n'igisirikare ku wa gatatu w'icyumweru gishize. Ariko Burkina Faso na Mali byavuze ko ibyo ngibyo biramutse bibaye byatabara uwo muturanyi wabyo mu burasirazuba bigera naho bivuga ko iryo kangisha ryabo bahorana ngo n'abanyamuryango ba CEDEAO nibaramuka bashatse kubigira birebire banayivamo ariko bakabona uko barwana kuri mugenzi wabo. Bo barabyita ko ibyabaye muri Niger ari amavugurura mu butegetsi kandi yarakenewe hanyuma uko kubatera kwa CEDEAO noneho ubwo akaba ariyo bita illegitime bitemewe n'amategeko. Biri mu matangazo udutsiko twa gisirikare turi ku butegetsi muri Burkina Faso na Mali twasohoye hamwe tuvuga ko twafata igikorwa cya gisirikare icyo ari cyo cyose muri Niger nko gushoza intambara kuri ibyo bihugu kuko ibyo bakoze ari impinduramatwari igamije kubaka igihugu gitekanye. Akandi gatsiko ka gisirikare kari ku butegetsi muri Guinea Conakry nyine ku bwa Mamadi Doumbouya wagiye ku butegetsi muri Nzeri ya 2021 abuhiritseho Alpha Conde nawe yasubije avuga ko yifatikanyije n'ibyo bihugu bya Mali na Burkina Faso. Icyakora ku kuburira ko ibyo bihugu bibiri bitegetswe n'udutsiko twa gisirikare kukaba kubaye ikintu gikomeye gishobora no gutuma ibintu bifata indi ntera muri aka gace aho ibintu bishobora guhinduka igihe icyo ari cyo cyose. Ibyo bihugu byavuze ko igikorwa cya gisirikare muri Niger cyaba ari akaga kandi cyateze umutekano mukeye. Ibyo bihugu byombi byacanye umubano n'uburengerazuba ubwo n'Uburayi na Amerika biyoboka umubano w'Uburusiya. Cyo kimwe na Nigeri byahoze bikoronizwa n'Ubufaransa ndetse bikaba bimaze igihe birwana n'intagondwa ziyitirira idini ya Kiyisilamu mu karere ka Sahel. Nyuma y'uko abategetsi ba gisirikare ba Mali mu 2021 bari bahisemo gukorana n'itsinda rya Wagner abacanshuro b'Abarusiya aho gukorana n'abasirikare b'Ubufaransa bo kurwanya iterabwoba, Ubufaransa bukaba bwarahise bwimurira ibirindiro muri Nigeri ibiro bikuru by'ibikorwa bya gisirikare byabwo maze babyimurira muri ako karere kugira ngo bariho bakomeze gukorera. Ibi nabyo bishobora kuba byari biteje icyugazo ubutegetsi bwa Traore ndetse na Simigo yiteho wa Mali. Niba mu byo mvuze nifashishije umwandiko wa BBC ntacyo wumvisemo Dr. Rusabagirishya reka bikwibwirire gutazi guca imigare no kuzimeza ngakunde yisegure cyangwa yigure kuri bagashaka buhake. Aravuga ko iyi kudeta yateguwe na Kapiteni Ibrahim Traore afatikanije na mugenzi we wa Mali Bwana Asimigo yita nawe wafashe ubutegetsi ku bwa kudeta. Bariya bantu ugusinda twabanye nayo batugize bacakara imyaka mu muzi baradukurunije nta kintu na kimwe biriya bihugugiye byose nari suye by'Ubufaransa nta gihugu na kimwe gikeneye yafashe ariko nta gihugu na kimwe abaturage bakize ni ibihugu nasuye rwose byose huzuyemo amabazi imitere y'Abafaransa abaturage kurambirwa Abafaransa si normal barakennye bimwe bikabije burutwa n'ibihugu byacu bidafite amasosiyete na televiziyo bidafite Ubufaransa abaturage bacu bamerewe neza gusumba ba Centrafrique gusumba ba Gabon gusumba ba Niger niyo ya mbere ifite abaturage bakenye kandi irakize cyane. Burkina Faso yari ikenye hanyuma biriya bihugu byamaze kubona souverainete yabyo nka Mali na Burkina Faso ntabwo yafata igihe cyose Niger kiri hari kuko France nubira iracyafinansa abateroriste baranabazana bakabararga hariya ibyo byo ni ibintu bizwi rero birasaba yuko na Niger iva mu nzira biriya bihugu bifite gahunda biza biriko biriyekipa bariya abateroriste bizabikuriraho France na mbere byarinaniye sukwinanira ntabwo abishakaga ntiyashaka kubavaho ariko ngo babikoze kubera iyo bifu y'igihe kirekire bafitanye n'Abafaransa tuvuze haruguru kubera ko bari bafite igishyika k'Abafaransa batazabaryana ingoma kabiri hagombaga kubaho rero umuntu bakoresha cyangwa se n'umwe batanamukoresheje ariko uwo babonye ufashe ya mbere mu gufata umuheto nawe bakaba bamushyigikira bakamutera ingabo mu bitugu kubera ko bazi ko ibyo ngibyo nabyo bivuze ikindi gikomeye ku busugire bw'ubutegetsi bwabo. Kuri Dr. Rusa ngo gukomeza kubyita kudeta nabyo ubwabyo nabyo ni ugusyigingiza Afurika irangajwe imbere no kwiyuburura ndetse no kwiyufura bagashaka ibuhake ahubwo aravuga ko ibyo uyu musore ari gukora ndetse na bagenzi bari impinduramatwara mu mugambi wo guca bagashaka buhake ngo ubona ahubwo zageze n'ahandi. Uyu munsi muri Sudani abantu bari kubarapfa hahunze barenga miliyoni eshatu muri Congo barapfa umuprezida bakwiyeho gusa batariye n'urwara nibateye ikibazo kubera icy'abanyafurika batareba ikibabaje
abantu bari kubarapfa nta kibazo ariko umuprezida wakwiho wa Macron cyabaye kibazo aha ngaha tugejeje wabo maze kumva neza ko gahunda ya capitaine Traoré yo gukura abasaza mu biri hari kandi rakomeje ibi ni bikubiye mu kiganiro kirambuye Dr. Rusabagirishya yahaye televiziyo y'igihugu yari yagiye kuri televiziyo y'igihugu cyose bisubiremo kugira ngo mukunde mu byiteho kandi yavuye yahamije kuretse ibyo bihugu tuvuze haruguru bituranye na Burkina Faso Niger ubwo bamaze kuyikuramo bagomba gukomereza hepfo muri Côte d'Ivoire nayo bakayikuramo kubera kumusaza w'imyaka 81 bwana Alassane Ouattara ntacyahamara kuva mu 2011 yajya ku butegetsi ashyizweho n'abafaransa kandi akaba ari bo Capitaine Ibrahim Traoré yumva agahita yibuka ibyo hashize bamukoreye ese ugira ngo yari yanze kuba yicaye ari kumva ibyo Capitaine Thomas Sankara Isidore amubwira ntibamuhitanye izuba riva Niba kudeta ya Niger yumvikanye reka tujye kuri Mali Iki gihugu kiri mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bwa Burkina Faso muri Afrika y'uburengerazuba kimaze igihe mu ntambara y'inyeshyamba ziyitirira idini rya Kiyisilamu ifitanye ubucuti na Al-Qaeda n'umutwe wiyitirira leta ya Kiyisilamu Etat Islamique cyangwa Islamic State kuva mu 2012 mu majyepfo no hagati mu gihugu harimo akaduruvayo gaturutse ku bikorwa by'iterabwoba by'iyimbitwe mbarondoreye haruguru Intambara yahavuye kwira ibihugu byose bituranye bya Niger ndetse na Burkina Faso. Iyi ni yamari n'ubundi nyuma ya kudeta ya Goyita yaburijemo indi n'ubundi yabari bagerageje gufata ubutegetsi kubera ko batari banyuzwe nuko uwari ufite nyine yari abufashe mu nyungu zo gukorera rubanda. Nubu bari zingizi kandi ubariremo na ya yindi yabaye ubwo Colonel Assimi Goyita yahirikaga ku butegetsi wari perezida wa Mali Ibrahim Boubacar Keita. Ubwo ari kubanze wumva ko ari kabayemo hagati aho ngaho. Kuko uyu musirikare Colonel Assimi Goyita wabaga mu itsinda ry'abasirikare barinda Perezida Ba nibo bari bagenye nka Perezida Bandao ariko nanone nyuma basanga adakwiriye iyi ntebe maze nyuma y'amezi 9 we na ministre w'intebe Colonel Assimi Goyita n'agatsiko bari bafatikanije mu gutembagaza ubutegetsi bwe baramufata bajya kumufungira mu ibohero rya gisirikare nyuma garuka kwidekarara nka perezida ariko nyina bakurikiraga uko babikoraga uyu munsi nibwo bari kubona ko yari systeme Traoré kuko Colonel Assimi Goyita ibyo ngibyo yabikoraga ari mu myaka 38 ubu ngubu harenzeho umwe ariko ntabwo umuntu w'imyaka 35 nk'iyo Capitaine Ibrahim Traoré afite n'uwa 39 baba barabuze gukina agapira cyangwa se ngo bakine biye byanze bikunze bakumvikana kuri byinshi nta conflit de génération zibayeho Colonel Assimi Goyita afata ubutegetsi niwe wafataga nk'umuperezida wa mbere wabarwaga mu batoya mu myaka ugereranije n'abari bayoboye Afurika icyo gihe yabikoze avuga ko ndawe yahinduye inzego z'ubutegetsi bwa gisirikare atamugishije inama kandi ari icyegera cye gubuke ku uyu nguyu nawe yari mu itsinda rishinzwe kurinda ndawe ariko ni nabyo biri kubera muri Niger ariko bamba ibyo muri Mali biratugarura kuri ya mvugo y'abafaransa ngo si jeunesse pouvait la veille savait Muzehe Boubacar Keita yabonye imigirigiri irwana amenya ko ishaka ubutegetsi maze azindukira kuri televiziyo y'igihugu abwira abanyamara ati niba uyu munsi hari kuwa kabiri ati niba uyu munsi kuwa kabiri bamwe mu bagize ingabo zacu bari gushaka ko ibingibi birangira gutya kandi babigizemo uruhare mu by'ukuri hari ayandi mahitamo mfite nta rwango mfite iyo ari we wese urukundo mfite igihugu cyanjye ntabwo rubinyemerera yamanitse amaboko ahamagara bagoyita amaze arababwira ngo nimugende mujye mu biri ariko amahoro ahinde ariko mutamenye amaraso y'abaturage nuko yababonaga mwe amashyagagaya ngo turwande kandi akabona ko naramuka agiye mu mitsi nabo wenda atari bubaneshe ariko kandi mwibuke ka inzovu zirwaniye ibyatsi ari byo bihababarira yanze kumena amaraso y'abaturage be maze arababwira ngo ngaho nimugende mufate ubutegetsi kandi mukore impinduka mwifuza Ndabizi ko ahangaha tugereje urumwe mu bantu bari kwibaza ngo none se Burkina Faso yabiri guhuzwa na kudeta zindi ziri kubaho gute ariko nibo bamaze kwemeranya n'abavuga ko Capitaine Traoré ashaka kwikiza bagashaka buhake wanemera ko yari nabahereye na myaka na mbere kuva yabyiruka yumva ko aribo bagize uruhare mu kwica Capitaine Thomas Sankara ndetse na bugingo n'ubu bakaba bataratora gahenge maze ibyo ngibyo bikamutera gufata ubushungu agatangira kurwana atanzitse Mbere na mbere arabizi ko ayoboye igihugu kidakora ku nyanja bityo akaba agomba gukora ibishoboka byose rero kugira ngo akunda ashaka amayira yo guhaha mu baturanyi kandi n'abamuhaye amayira akabakomezaho ubucuti kugira ngo batazamwima amarembo nyine ibise ntabwo mubizi kandi nabyo kuva muri Burkina Faso ugera kwa Dumbuya muri Guinea Conakry nyine biragusaba gutega ubwato ugaca muri Fleuve Niger cyangwa se ugaca mu bunigo bwa Guinea nk'igihugu kizungurutswe n'ibihugu bitandatu rero ni ngombwa ko bakora nta mikino Muri uku gukora Guinea Conakry abahanga mu by'umutekano bavuga ko aka kabari agace kari strategique ku mutekano wa Burkina Faso nacyo ubwacyo ahubwo ni igihugu kwanza gifitanye inzika n'abafaransa babakoronije kandi na nyuma bagakomeza kubashoroshomba ibaze ko bya bihugu bitandatu bituranye na Burkina Faso kimwe gusa
ari kimwe gusa kitakoronijwe n'ubufaransa ni Ghana yakoronijwe n'abongereza ibindi byose byahoze ari ngarigari y'abafaransa muranyumvirara abo ngaba rero niwo kapiteni Ibrahim Traore ashaka kwikizabo n'abahungu babo babyaye mu batisimu bakababatiza muri Yorodani zabo bakajya babagarura muri politike z'ibihugu bya Afrika y'iburengerazuba ariko bakabaza nabo babwira ngo numwe n'igihugu kandi burya ntibazakubeshya uburere buruta ubuvuke ibyo kandi nibyo agomba kurwana nabyo atirengagije k'igihugu cye kiri gutugwa n'ubutayu bwa Sahara nubwo gifite ibibaya kandi kikaba kigwirwa n'imvura ya Gicurasi ndetse n'ukwakira ibabuza gusohora inkango zahuke n'izahutse zigatwarwa n'isuri izisigaye kameneka zimena amaso kubera izuba ryafatishijwe n'ubutayu n'icyokere kizamutse mu butayu bwa Sahara nyine nayo n'indi mpamvu yamutera gukora atikoresheje rwibuke kubwo hari ku itariki ya gatanu y'ukwezi kwa cyenda mu 2021 ariko Colonel Mamadi Doumbouya yatangaje ko ahiritse ubutegetsi bwa Alpha Condé mu kambwe w'imyaka 83 muracyashidikanya se ko gahunda ari ukuvana bakambwe mu birora Colonel Mamadi Doumbouya wari ufite imyaka 41 mbere yari umusirikare mu ngabo z'Ubufaransa hanyuma aza gushyirwa mu gisirikare cya Guinée ya Conakry ndetse Muzehe Kondo yarushagaho kumwiyegereza kuko yari azi ko ari we munyabigango wo kurinda ubutegetsi bwe neza ariko nyine ikikurya ni ikikuri mu nda ka ya mvugo ya Mr. Nice wa muririmbyi wo muri East Africa wigeze kuririmba ngo kikuracho king one mwako Colonel Doumbouya we yavugaga ko nta mahitamo menshi yari afite atari gufata ubutegetsi kubera kwiyongera kwa ruswa ihonyorwa ry'uburenganzira bwa muntu no gucunga nabi ubukungu bw'iki gihugu byari byararanze ubutegetsi bwa President Kondo w'imyaka 83 ubwo yari amaze gufata ubutegetsi yari we mutegetsi wa kabiri mu buto kuko ku myaka 40 nyuma ya kudeta ye undi wari moto ya mu myaka yari Colonel Assimi Gogita tumaze kubona haruguru mwa kari ya gace nawe wari wakoze kudeta muri ya gahunda yo gukura basaza mu biro Colonel Assimi Gogita yavutse mu mwaka w'igihumbi 1983 bose uko ari batatu turi kuvuga ubwo ni Colonel Mamadi Doumbouya Colonel Assimi Gogita ndetse na Kapiteni Ibrahim Traore bari mu kigero kimwe umwe afite imyaka 35 undi 39 undi 40 uko bakurikirana kandi bari mu gace kamwe niko bose buri gihe baba bambaye impuzankano ndetse Doumbouya wakanabikabiriza agakiraho amadarubindi yishimye wakeka karayizuba ariko se ko numumvura abayambaye hari n'abamusereza ngo banza niyo agiye kuryama ryama yambaye bose rero ntibakuramo uniforme umuto muri abangaba ni Traore turi kurebera hamwe niba adafite agenda yo gukura basaza mu biro kuko abashinja ko ntacyo bakoze nubwo atabura kubashimira igihe cyabo bakoze ariko icyo gihe se nyine ngo bakoze iki uko ari batatu kandi bahuriye ku kubi bihugu bayoboye biri mu ngaruka z'ubukungu kubera ibihano bafatiwe n'uburengerazuba bw'isi bubashinja guhirika ubutegetsi ariko kandi hari abandi babibona ko ibyo bihano biri mu mutaka w'inzika bagiranye kubera ko Ubufaransa bwari bwarimbitse hariya bwagiye buhura n'ibihombo bikomeye ariko kandi abakoze kudeta bakaba baravugaga ko bari kubikorera mu murongo wo kugira ngo bigaranzure ingoyi yabo Doumbouya wanafite umwihariko kuko ari mu bategetsi 25 bo muri Guinea umuryango w'umwe bw'ibihugu by'Iburayi umaze igihe ukangisha gufatira ibihano ubashinja kandi ibikorwa byo guhonyora uburenganzira bwa muntu byakozwe ku butegetsi bwa President Kondé Mamadi Doumbouya ni umusirikare w'igihagararo n'ibigango ku buryo buri wese umubonye aba yumva bakifotozanya nawe avuga makeya kandi uretse kuri ubu ngubu abaye president ariko hambere akiri mu itsinda ry'abasirikare bakuru barindaga President Kondé ntabwo wapfaga kumubona mu ruhame abamuzi bavuga ko ari umuhanga uzi kuyobora karasisi ka gisirikare n'izindi operasiyo za gisirikare mu kwemera ko na bugingo n'ubu arakubwira ngo niba abaturage bahonyowe n'ubutegetsi bwabo ni inshingano z'igisirikare cyabo guha abaturage ubwisanzure bwabo kandi ngo nk'umutega imisi kuko bazigira ku makosa bakoze ahashize ndetse bakanigira no kuyo basekuruza b'abanyagine y'abakoze birashoboka ko ariyo matwara Kapiteni Ibrahim Traore avuga iyo ari kubwira basaka babwira ngo kuki duhurira Ibrahim uje gusabiriza kandi nyuma y'imyaka 63 muvuga ko mwahawe ibihugu byigenga ntacyo mwakoze kugira ngo muhaze abanyagihugu banyu birashoboka ko iryo kosa Kapiteni Ibrahim Traore yaba yaribonye hanyuma akaba ari gushaka kurikosoza igisubizo kiramba ku mugabane wa Afrika kugira ngo abashe kujya yabona gukora umutekano w'igifureka abangaba barangariye mu cyo bise Securite Imene nyamara birengagije ko ikirimo ari ikiri munda Colonel Mamadi Doumbouya yemezwa n'inararibonye muri politike abigisha muri kaminuza ndetse n'abasaza bakiri kuri sene politike ya Afrika mwibuke ko Perezida Paul Kagame avuye kumusura muri uyu mwaka wenda wasanga yaragiye kumubwira turakagabo shakoraha abamuzi by'imvaho bavuga ko atandukanye n'abamubanjirije kubunararibonye bwo ku rwego mpuzamahanga akaba kandi ataritoje gusa mu Bufaransa ahubwo mu by'ukuri ngo yabaye umusirikare w'Ubufaransa ndetse anakora mu butumwa bwo kubungabunga amahoro cyangwa mu bikorwa by'ubutabazi by'amahanga mu bihugu bimwe na bimwe biri mu makuba
ku myaka 25 nibwo yinjiye mu gisirikare bivuze ko kuri 15 amaze mu gisirikare Colonel Mamadi Doumbé yafite byinshaze yagiye ajya mu butumwa butandukanye ajya muri Afghanistan Cote d'Ivoire Djibouti Centrafrique ndetse no gucunga umutekano wa hafi muri Israel muri Chypre mu Bwongereza no muri Guinea bivuga ko yashoje neza amahugurwa yihariye ku gucunga umutekano wa hafi mu ishuri ry'umutekano mpuzamahanga ryo muri Israel ndetse no mu mahugurwa ya gisirikare y'intyoza ishuri ry'indobandwe muri Senegal Gabon ndetse no mu Bufaransa nyuma yo kumara imyaka myinshi akorera mu mutwe ingabo z'Ubufaransa zigabwa mu mahanga Colonel Doumbouya yasabwe na Bwana Konde kugaruka muri Guinea mu mwaka w'2018 kugira ngo ategeke umutwe wihariye wa gisirikare ikitwa Groupement de Forces Spéciales ariko nani yo ngazi yakoresheje nyina murangiza icyo gihe murangiza muzehe Konde yagaragaye yambaye agashati kafungutse ibipesu agaramye kuri escalier ariko Doumbouya yari yatanze itegeye kuko ntawe umukoraho ahubwo yari yaciye iteka ko bamucunga neza kandi hagira umurya n'urwara kandi yashaka amazi bakamusukira yashaka agacucu bakakamushyiramo ariko batamuretse ngo yidegembye cyangwa ngo icyaka kimwice ibyo ngibyo ni ukubera Colonel Mamadi Doumbouya yazirikanaga ko ari we wari waramufashije kugera kuri urwo rwego rwatumye abasha kurunguruka ahera gahirika Konde ku butegetsi kugira ngo yicare mu ntebe ye haramutse hagize uwo kumurya urwara rero kandi ahari ngo byaba bibaye akayando hamatika kurukira amaraso ntabwo Doumbouya yari kubikora kandi mu bupfura bwa Afrika ntabwo babikora none se sibyo Kapiteni Ibrahim Traore yakoze imbere yabase bari mu Burusiya akababwira ngo ngiye gukoresha imvugo ibibasira ariko nyabune ntimumbane bifura ngo murakare ariko se n'ukubera iki burigiye mutege indege muvuye imihanda itandukanye muri Afrika muje gusabiriza imbere y'abazungu iki ni ikibazo twibaza nk'urubyiruko ruriho muri iyi minsi ariko nta gisubizo tukikibonera kuba Kapiteni Ibrahim Traore atarakura mu biroro baracyafite umwanya wo gutekereza ku kibazo ababaza wenda wabona bakimusubije kikamunyura yabarekera mu biro bitari ibyo ntawizeye ko inkubira turukanye mu burengerazuba bwa Afrika itaza gusakara Afrika Centrale ndetse no mu majyepfo yayo nari bavuga neza Jonathan ariko tubashimire kudukurikira kandi tubabwira ko ari igihembo ntangire ku murava w'ubudacuya budacogora mu kubategurira no kubagezaho ibiganiro mugira amahoro.